Itangiriro ibice 42. Bene se wa Yosefu baza muri Egiputa guhaha. Yakobo yumva yuko washye muri Egiputa abaza abana bati ni iki gituma murebana, kandi ati numvise yuko ari ubuhashyi muri Egiputa. Nimumanuke mujyeyo muduhahire tubeho tudapfa. Bene se wa Yosefu cumi baramanuka bajya guhaha imyaka y'impeke mu Egiputa. Ariko Benyamini mwene nyina wa Yosefu, Yakobo ntiyamutumana na bene se, kuko yibwiraga ati ahari yagira ibyago. Abana ba Isirayeli bajya guhahana n'abandi, kuko inzara yateye mu gihugu cy'i Kanani, kandi Yosefu niwe wari umutware w'igihugu cya Egiputa, niwe wahahishaga abo muri icyo gihugu bose. Bene se wa Yosefu baraza bamwikubita imbere bubamye. Yosefu abona bene se arabamenya, arabirengagiza, arabwira nabi, arababaza ati murava he? Bamusubiza bati turava mu gihugu cy'i Kanani tuje guhaha. Yosefu amenya bene se ariko ntibamumenya. Yosefu yibuka za nzozi yarotoreye, yarabwira ati muri abatasi, muje gutata abo igihugu gifite amaboko make. Baramusubiza bati siko biri databuja, ahubwo abagaragu bawe tuzanywe no guhaha. Twese tuva inda imwe, turi abanyakuri, abagaragu bawe ntituri abatasi. Barababwira ati siko biri, ahubwo gutataho igihugu gifite amaboko make niko kubazanye. Bamusubiza bati abagaragu bawe turi abavandimwe, turi 12, turi abana b'umwe wo mu gihugu cy'i Kanani. Umuhererezi yasigaranye na data, undi ntakiriho. Yosefu arababwira ati icyo ni cyo nababwiye nti mwa batasi, icyo ni cyo kizabahakanira. Ndahiye ubugingo bwa Farawo, ntimuzava hano umuhererezi wanyu ataje. Mutume umwe muri mwe azane murumuna wanyu, namwe murabahwa, amagambo yanyu ageragezwe yuko muri abanyakuri. Nibitabyo ndahiye ubugingo bwa Farawo muri abatasi, bose abamaza mu nzu y'imbohe iminsi itatu. Ku munsi wa gatatu Yosefu arababwira ati mugenze mutya mudapfa, kuko nubaha Imana. Niba muri abanyakuri, umwe muri mwe abavandimwe asigare abohewe mu nzu yanyu y'imbohe, abandi mugende mujyane imyaka y'impeke yo kubamara inzara mu ngo zanyu, maze muzanire umuhererezi wanyu, niyo magambo yanyu azamenyekana ko ari ukuri, bigatuma mudapfa. Bagenza batyo, baravugana bati ni ukuri turiho urubanza rw'ibyo twagiriye mwene data, kuko twabonye yuko umutima we wari ubabaye ubwo yatwingingaga natwe ntitumwumvire. Nibyo biduteye aya makuba. Rubeni arababwira ati sinabwiye nti mwe gukora icyaha kuri uwo mwana mukanga, sinabwiye ngo mwe gukora icyaha kuri uwo mwana mukanga kunyumvira. Nicyo gitumye amaso ye adushakirwaho. Ntibamenya yuko Yosefu yumva ibyo bavuga, kuko yavugirwaga n'umusemuzi. Abatera umugongo, abasigaho ararira, abagarukaho avugana nabo, abakuramo Simeyoni amubohera mu maso yabo. Yosefu ategeka ko babuzuriza imyaka y'impeke mu masaho yabo, kandi ngo basubize ifeza y'umuntu wese mu isaho ye, kandi babahe n'impamba babagirira batyo, bahekesha indogobe zabo ihaho ryabo bavayo. Aho baraye umwe muri bo ahambuye isaho ye ngo agaburire indogobe ye,
abona ifeza ye asanga iri mu mwana w'Isaho, abwira bene se ati, ifeza yanjye irangarukiye, dore iri mu isaho ryanjye. Ako ku mitima bareba nahinda imishyitsi bati, ibi ni ibiki by'Imana itugiriye? Yakobo yanga kohereza Benyamini, basohora kuri se Yakobo mu gihugu cy'i Kanani, bamubwira ibyabayeho byose bati, umugabo ukomeye utwara icyo gihugu yatubwiye nabi akeka yuko turi abatasi b'abatata. Natwe turamubwira tuti, turi abanyakuri, ntituri abatasi, turi abavandimwe, turi 12, dusangiye data umwe. Umwe ntakiriho, umuhererezi yasigaranye na data mu gihugu cy'i Kanani. Uwo mugabo ukomeye utwara icyo gihugu aratubwiye ati, iki ni cyo kizambwira ko muri abanyakuri, nimusingire umwe muri mwe abavandimwe, mujyane ibyo kubamara inzara mu ngo zanyu, mugende munzanire umuhererezi wanyu, niho nzamenya yuko mutari abatasi, ahubwo ko muri abanyakuri, nanjye nzabaha mwene so, kandi muzatunda mu gihugu. Basutse ibyo mu masaho yabo, babona igipfunyika cy'ifeza cy'umuntu wese kiri mu isaho ye. Babona se babonye ibipfunyika byabo baratinya. So Yakobo arababwira ati, mungize incike, Yosefu ntakiriho, Simiyoni ntariho, none kandi murashaka kunkuraho na Benyamini? Ibyo ni njye bibayeho byose. Rubeni abwira se ati, nintamukugarurira uzica abahungu banjye bombi, mumpe ndamwishingiye nzamukugarurira. Aramusubiza ati, mwana wanjye ntazajyana namwe, kuko mwene nyina yapfuye akaba asigaye ari ikinege, yagirira ibyago mu nzira muzacamo, muzatuma imvi zanjye zimanuka n'ishavu zijya ikuzimu.